rimwe hari umugabo wafashe umwanya abyumvisha umwana we ko agomba kujya guhura n'umwe mu bari abarimu bari bazwi cyane ko ari uwo bwenge n'ubumenyi ntagereranywa. Ibyo ni byo yashakaga ko umuhungu wajya kwiga ibanga ry'ubwenge nyabwo ubumenyi n'ubuhanga bisumba ibindi mu mibereho y'abantu mwese. Uwo mwana kugira ngo azamugereho byamusabaga urugendo rugoranye cyane ku buryo hari imisozi n'ibibaya yagombaga guterera akamino k'ibindi, hari naho yagombaga ahubwo no guca mu butayu nibura mu gihe cy'iminsi 40 yose. Umwana yariteguye neza koko ngo yerekeze aho yagombaga gusanga uwo musaza w'umwigisha abigenza uko nguko, kandi agorwa koko cyane n'urugendo mu buryo bukomeye. Ariko nyuma y'izo mvune zose mu rugendo kuko yaje kugera hari ingoro y'agatangaza mu mpinga y'umusozi hitaruye cyane ahandi hose abandi bari batuye. Uwo mwigisha we naho ngaho yaratuye muri iyo ngoro, nyamara umusore akihinjira aho kubona umugabo ukuze wicaye hamwe atuje nkuko yamwishushanirizaga mu bitekerezo bye, ahubwo akinjira aho ngaho muri ya ngoro yabonye hari abantu benshi cyane bahaterandiye hameze nko mu isoko. Hari abantu benshi cyane koko, ryari n'isoko baganira basakuza ndetse impande hari n'abandi barimo bacuranga, hari urusaku rukomeye. Mu nguni y'icyumba kigaraho ngaho yaje kurabukwa none hameza manini ateguye neza hariho ibisuperi binini n'amasahani ku buryo bigaragara neza ko haba hari abarimo bitegura kuza kuhicara ngo bahafungurire. Nyamara hari umusaza umwe wenyine gusa wari uhicaye, abandi bagenda basimburana imbere ye baganira nawe bakahava basimburanwa buri kanya gutyo gutyo mu buryo budahagarara. Mbere yuko mugeraho na masaha abiri nibura byasabye umwana w'umuhungu wari wavuye kantarange aje iyo ngiyo kumureba ngo amwigishe ibanga ry'ubwenge ubuhanga n'ubumenyi byihariye. Umusore nawe yamugeze imbere kimwe n'abandi bose bari aho arabimusobanurira byose anamubwira iyo yaturutse n'uburyo ari se wahamwohereje. Umusaza nawe araceceka aramwumva atamuciye mu ijambo na gato amutega amatwi, undi ntiyagira icyo amubaza na kimwe atararangiza kumutekerereza. Yaramwumvise neza bihagije nubwo aho hari urusaku, ariko wa musaza na wa musobanurira ko nta mwanya namwe cyaho ngaho yarafeke guko mwigisha neza neza ibijyanye n'iryo banga. Yaramubwiye ati rero wa mwana we nakumvise neza ariko butembera gake wibuyenzaho hafi ntuje kure uze kugaruka mu masaha abiri noneho tuganire neza byimbitse ibanga urava hano warimenye. Mwana w'umuhungu yaramwenyuye atangiye guhindukira ateye intambwe ebyiri zongende ngo agende nk'uko umusaza yari amaze kubimusaba koko. Umusaza ati niko ntu buretse gato enda mbanze ngira ibyo nkwisabira. Ati noneho mu gihe ubutegereje ntabwo nshaka kuza kubura icyo ukora ngo urindu narambirwa, ibyo ntabwo mbikunda. Yafashe akayiko gato agatonyangirizaho ibitonyanga bibiri byonyine by'amavuta arakamuhereza ati cyakira aka kayiko ubwo nakubuka ajyanye kandi ukore ibyo ushoboye byose aya mavuta ariho ntagira hajya cyangwa ngo abe yameneka uramenye. Umwana yaragiye akomeza kuzunguruka aho ngaho agenda agenda amanuka amadarage aterera andi ari na ku ijisho rye riri kuri ka kayiko nako ku mavuta kariho, nicyo cyari ingenzi ubwo ngubwo nk'uko yabisabwe n'umusaza yari yaje kureba. Amasaha abiri nayo ntabwo yatinze yarashize agaruka kureba wa musaza w'umwigisha nawe kimukubita amaso ati niko wa musore we ingoro yanjye se ubundi wayibonye ute wahakunze ariko nizere ese ubwo wabonye uburyo hatatse hose mu mitako y'amabengeza nivaniye muri Persia ese ahubwo ubwo wabonye neza unitegereza ubusitani bwanjye bwakozwe n'umuhanga ntagereranywa bikamutwara imyaka 10 yose kugira ngo bube buteye uko bugaragara ubu ngubu nawe wabibonye naho se etajere n'amatapi mu cyumba cy'ibitabo ibyo byose wabibonye. Umwana nawe nibwo yatangiye kurangaguzwaho ngaho koko no kwita kuri ibyo byose uwo musaza yamubwiraga ati rwose muzihese inkubeshye ibyo byose ntabwo negeze mbyitaho kuko ntigeze mbyitegereza neza ati byakomeje kumpuza no kundazishinga kuva nkigera habyabaye kubanza gushakisha uko nakwegera aho tubonaniye naho twatandukanya amaso ari ku mavuta ku kayiko wampaye nta kindi nigeze nitaho nibyo ngibyo byonyine.
Umusaza yarasetse ati cyo ngaho noneho banzu ugende witegereze nanone neze bitangaza byose bibarizwa kuri iyi ngoro nibiyitatse kuko burya mu buzima ntabwo ukwiye kugira icyizere cyari cyo cyose wagirira umugabo udafite icyuzi ku rugo rwe iryo ni ikosa udakwiye na rimwe kwishoramo umusore yakomeje akayiko yari yahawe none hatangira urugendo rwo kuzunguruka yitegereza neza buri kintu cyose cyari muri iyo ngoro amaso yanyuza hose kuva hasi ku nkuta ndetse no ku gisenge cy'ingoro yose arasohoka maze santimetero ku yindi yitegereza neza na bwa busitani ndetse n'ibyari bibutewemo byose indabo n'ibindi bimera ndetse anyuza amaso hose anitegereza neza imisozi yose yari izungurutse iyo ngoro umuhungu yarongeye asanga wa musaza amutekerereza none ibyo byose yabonye muri iyo ngoro n'impande zayo umusaza kinabyumvise kandi wanitegereje neza ariko kandi se amavuta wa mwana we naguhaye kukayiko yari hehe umusore yarebye kukayiko koko aza gusanga nta gitonyanga na kimwe kikiriho none ibyo ntabwo yarakebyibuka ahubwo yagarutse na kakayiko akazunguza neza nkaho nta kigeze kikabarizwaho yari yahawe inshingano zo gusigasira yari kanze kandi arumirwa akanura amaso yomewe bidasanzwe umusaza yarebye wa mwana nawe yubika amaso yafashwe n'isoni n'ibimwaro atumva rero wa mwana we ubu ngubu uhita uhaguruka unitahire icyo nari ngambiriye kukwigisha cyo cyarangiye kandi ryo ngiryo ngiye kuri gusubiriramo rizakubera isomo ryose mu buzima bwawe utazigera ufasha hasi isoko y'ubwenge ubumenyi n'ubuhanga bwose bwo kubaho neza ni iri ngiri ni ukwitegereza gusura no kugerageza ibyiza n'ibitangaza byose mwese dutuye n'ibigukikije ariko icyarimwe ibyo byose bigakorwa n'amavuta akiri ku kayiko nayo atamenetse na gato icyo nicyo bita gukora byose ibyo ushaka byose naho wabasha kubigeza hose mu bushobozi bwawe ikigero gikwiye no kwigengesera byose bishoboka mu buzima niyo myitwarire igomba kukuranga ariko abibanga ry'ubuzima nyine ubwo rero kimwe n'uyu mwana wavuye ikantarange akajya gushaka umwigisha ubuhanga n'ubumenyi by'ingenzi ku buzima wakora ibyo ushaka byose mu buzima bwawe ukagerageza n'ibindi ukazunguruka yewe n'imihanda yose y'isi mu bice ushaka kugeramo ibyo ukabigeraho ukavumbura n'ibitabarika ariko kandi ukirinda gukabya no kugera ibyo urengeramo cyangwa ngo hagire ibyo urya n'ubusambo n'ibyo utekoza ahubwo ibintu byose bisaba ikigero nyacyo ibyo byose kandi ukabikora utanafashije hasi na mba ibindi bisanzwe bikuranga kandi bigufitiye akamaro ibyo ni ibiki n'abandi bantu barimo inshuti n'umuryango ukwemera kwawe igihugu n'ibindi by'indagagaciro z'umuco wawe wakena wakira wakungahara bidasanzwe wakwegera umuzungu kandi wirabura cyangwa ukegera umwirabura wari umuzungu ibyo byose ntiyakwiye kugira icyo ushamadukira mu bindi byose ushakisha ngo icyo kibe cyatuma utakaza ibyo bisigaye nabyo by'agaciro kadasimburwa k'umuntu usanzwe uguriwe kimwe na bya bitonyanga bibiri by'amavuta ku kayiko iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple. Byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788-44-21-27. Cyangwa nanone kuri 0788-44-26-63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.